Uyu munsi nje kubabwira kuri kano kantu gakesha nari narabibasezeranije none karaje sibyo. Ni ukuvuga ngo rero muze kwihangana murebe iyi video guhera ku ntangiriro kugera ku mpera, ibintu byose byose ndavuga biraba ari ibintu by'ingenzi by'ingenzi cyane. Impamvu kano kantu nagahisemo n'uburyo bagakoresha, uburyo bagakoresha byo biraba ari ingenzi kurusha ibindi bintu byose sibyo. Noneho rero ndagira ngo nsuhuze umuryango ya YouTube murakaza neza. Nanone twaraburanye ariko nagarutse, none murabizi mu minsi itamba afite ama maske menshi cyane, amavuta twari twatangiye kubikora ubushize, ariko noneho nagarutse. Ejo bundi nakoze maske intera ubuntu bw'ubuheri, sinzi nimba muri buze kububona. Maske za kafe ninde wazizanye muri iyi si? Ntago nzi umuntu wazizanye, ariko mujye muzirindira kure sibyo. Anyways, noneho rero nimba ushano bwa mbere njye ni Fani, hano tuba ku bintu byinshi byinshi cyane bitandukanye. Murabona nambaye ingofero, abantu turi gutereka imisatsi narabivuze, amezi atandatu ari njye uri kwisuka. Ibi ngibi rero byashaje, ubu ni ukwiyeranja muri iyi minsi. So twagiye rero, ni ukuvuga ngo murabizi abantu bankurikirana kuri icana mpera, umpora mbabwira kubigikara n'umugisha wa Nyagasani. Ni ukuvuga ngo ufite amahirwe menshi cyane yo kutazarwara za kanseri z'uruhu. Ikindi cy'ingenzi cyane, abantu b'ibikara uruhu rwabo ntirupfa gusaza, abantu b'inzobe bazazana iminkanyari. Wowe wibereye aho ngaho umeze neza, urumva ko ari umugisha w'Imana, ariko hari abantu benshi bambwira ati Fani, ibintu byose utubwira turabyumva, ariko njyewe sinshobora kubaho, nshobora kubaho ndi igikara, ni ibintu bidashoboka. Hari n'abantu bambwiye ati ariko hari umumama wambwiye ati ariko uzi ko umugabo wanjye yambwiye ati njye nashatse umugore w'inzobe. Urabyumva icyo bishatse kuvuga? Ibyo uvuga byose turabyumva, ariko ntago bishoboka. Niyo mpamvu rero nahise mfata decision yo kubashakira ikintu wakoresha nk'uko mwari mwabinsabye, wakoresha kikagukesha kidahenze cyane, kuko amavuta menshi menshi mvuga abahenze. Kandi ikindi gikurikiyeho akaba ari amavuta utari buze gukoresha icupa rimwe ryonyine nguke. Ibi ngibi nabyo twarabivuze, ariko tuzongera tubikore bira tubivugeho. Bira bintu byo gukoresha icupa rimwe ukabona nta hantu rikugejeje ubundi ugahita ujya guhindura, ntago burya ari byiza. Ariko kuko tuba dushaka ibintu biri buze guhita biba ako kanya, niyo mpamvu rero nabashakiye kano kantu kugira ngo nkabereke aba abantu bifuza gucya ariko ugacya utarimo urica uruhu rwawe. Twagiye kano kantu rero nagaki, kano kantu ntago ari amavuta, ntago ari isabune, ntago ari tona, ntago nanjye ubwanjye ntago nzi ibyari byo. Icyo nzi cyo nuko ndaje mbabwire ukuntu bagakoresha kugira ngo mwumve ibyari byo, kuko nicyo kintu cy'ingenzi. Noneho rero kitwa gute? Ndaje amafoto araba ari ahangaha nta kibazo. Ni ukuvuga ngo kitwa ngo ni lotion éclaircissante yitwa piment doux, sibyo? Piment doux. Noneho ugiye ushobora kuba ukazi cyangwa ushobora kuba utakazi, ariko ikintu cya mbere ngiye kukubwira ni uko kano katarimo hydroquinone. Ni ukuvuga ngo nagiye kukagura naragafunguye ngira ngo murabibona. Noneho ikintu cya mbere numvishe ni uko kadahumuramo hydroquinone. Abantu bose tuzi hydroquinone turabizi, kereka nimba baragiye bagashyiramo parufe zitabaho, ariko amavuta yose arimo ka hydroquinone niyo kaba ari gato uhita ukumva. Ariko ahangaha ntago nigeze nyumva. Umugore rero twamaze nk'isaha yose turi kubidiscussingaho bino bintu, ndikuba ariko wambabari ukambwiza ukuri nimba nta hydroquinone irimo. Arambwira ati reka da, nta hydroquinone irimo. Yarambwiye ati mbere izo bakoraga zabaga zirimo hydroquinone, ariko kuko ibihugu byinshi ubungubu byabushije hydroquinone ntago bagishyiramo hydroquinone. Ariko nanone ubikaba bitewe n'igihugu yiguriyemo, kuko nuyigurira mu gihugu, nuyigurira nko muri Congo nimba zihaba simbizi, hari amahirwe menshi yuko izaba irimo hydroquinone. Uba ugomba gusoma ukareba nimba iyo ngiyo itarimo hydroquinone, nimba babishu bari ntago kano nuko nagafunguye ubundi ziba zifunze no hejuru. Nuko ngo njye naragenda mubwira ati kano ndakishyura reka ngafungure, ndabanza ndakihumuriza kugira ngo numve nimba nta hydroquinone irimo. Kuko kubyanditseho, reka mbabwire ibintu byanditseho, handitseho ngo yuko harimo ngo huile essentielle, ngo hakaba harimo vitamine E,
hakaba harimo vitamin C, hakaba harimo acide de fruit. Ibi ngibi nibyo yambwire ngo ni ama acide de fruit ngo gukesha ama acide de fruit. Murabizi nko muri zira serum za Françoise Bedon nizo zuzuye ama acide de fruit, harimo ama acide de fruit agera nko muri 18 ngo nayo yose bavanga ngo akagukesha ni ama acide ava mu mbuto nyine, sibyo? Noneho rero ngo akabamo ngo na essence gourmande. Nuko ngo rero ngo mbere hano hano irimo hydroquinone biba byanditse hano ngo avec hydroquinone. None iyo bitarimo hydroquinone ntago biba byanditseho. Ubwo rero niko uwo muntu yambwiye gutyo, najye nyine ndi humurisa numva koko ntayirimo, ariko naramubwiye ati nzanakoresha analyse yako kuko mbe ijana ku ijana yuko nta hydroquinone irimo. Ariko nkurikije impumuro yayo uba wumva ari impumuro ya y'amafi n'ubundi uba wumva ari impumuro nyine nta itari ya hydroquinone. Sinzi uba wumva ari impumuro itari iya hydroquinone. Noneho rero nkuko nari maze kubibabwira kano kantu bagakoresha gute, niyo mpamvu ikomeye cyane yatumye nkahitamo uburyo bagakoresha. Ikindi kintu cya kabiri, kuba kanditseho yuko kagenewe gukoresha mu maso. Kino kintu ni ikintu cy'ingenzi cyane kuko ama urabona nari ama serumu ya Françoise Bedon, ama serumu ya Zaki Paris Nibiki, ama serumu ara yose aba yanditseho ko yagenewe gukoreshwa ku mubiri. Amavuta menshi dukoresha dushyira mu maso, abantu benshi biye kredisisa bakoresha amavuta yagenewe ku mubiri, byanditseho ko yagenewe ku mubiri. Kano kantu rero kuba kanditseho yuko kakorewe gukora mu maso, bishatse kuvuga ko batagiye ngo bashyiremo ibintu bya danje, kuko uruhu rwacu rwo mu maso rurorohereye, ntago bisaba ibintu bya danje kugira ngo rube rwacya. Mu gihe iyo ugiye gukoresha ari amavuta akesha yagenewe ku mubiri, abarimo ibintu bya danje biri butuma uruhu rwo ku mubiri rucya, kuko uruhu rwacu rwo ku mubiri rurakomeye cyane kuruta uruhu rwo mu maso. Sinzi nimba iki kintu cyumvikana. Kuba rero nibura kano kanditseho yuko kagenewe gukoresha mu maso, bishatse kuvuga ko ugakoresheje ku mubiri nta kibazo, sibyo? Habe na kimwe. Mu gihe iyo ugiye gukoresha ikintu cyagenewe ku mubiri ukagikoresha mu maso, hariya haba harimo ikibazo. Icyo twacyumvikanye. Noneho rero kano kantu bagakoresha gute? Handitseho yuko uba ugomba kukavanga n'isabune ukoresha. Kino kintu nicyo cyiza cyane cyatumye ngatoranyamo. Kubera iki? Kubera ko na kano fetu ushyira ku mubiri wawe ugahita ukoga, ntabwo ikari buze gusigaraho nk'amavuta atukuza ari buze gusigara ku mubiri wawe umunsi wose, wahura n'izuba, wahura nayo mafrira dukoze, wahura n'ibyo byose bitari ayo mavuta akagenda akora na mareaction n'ibintu uri buze guhura nabyo mu munsi wose. Kano ntabwo kagumishaho, uragashyira ukisiga ku mubiri wawe ubundi ugahita ukoga. Muri kumva icyo kintu ni ikintu cyiza cyiza cyane. None ikindi cyiza cya kabiri cyabyo, kuba ukavanga mu isabune biguhereza opportunité yo gukoresha isabune nziza wifuza. Ni ukuvuga ngo uguze isabune ikesha baba bamaze gukora isabune. Mu gihe akangaka ko wagura isabune nziza cyane yidirata uruhu rwawe byose, ubundi icyo ukora cyonyine ni uko uri buze kuvangamo kano kantu. Ikindi kintu cya gatatu cyiza cyane cy'aka kantu ni uko atari ngombwa kugakoresha buri munsi. Ni wowe ubwawe ugomba kumenya uko uruhu rwawe ruri kugenda, ukavuga ati ngiye kugakoresha muri buno buryo. Njyewe mbagira inama, reka mpite mbahereza inama yo kugakoresha. Nutangira kugakoresha uzajya ukoga rimwe ryonyine mu cyumweru. Nuba waraguze amavuta biragusaba kuyisiga buri munsi, nuba waraguze isabune biragusaba kuyoga buri munsi. Mu gihe kano kantu urafata igice cy'isabune ugasukemo, ubundi ikindi gice cy'isabune ntugasukemo. None igihe ushaka koga kano kantu ufate cya gice cy'isabune wagasutsemo. None ikindi kintu nanone cya kabiri, ubundi buryo bwa kabiri ushobora kugakoresha, ntabwo ugasuka mu isabune, ahubwo uragafata, ndahita njya koga mbere nyuma, uragafata
ugagasuka ubundi ukisiga ahantu runaka ushaka nko gukesha. Nuko ngo wenda amaboko yawe yabaye igikara uragasigaho, ijosi ryawe ryabaye igikara uragasigaho, ahantu runaka hawe habaye igikara urahasigaho, ubundi ukamaseho nk'umunota umwe cyangwa amasegonda 30, ubundi uhita ugenda ujye kukoga. Nibyo ngibyo, muri kumva ukuntu byoroshye? Ntago uba ugomba kukarenzaho n'umunota umwe. Ndabizi hari abantu mukunda gukora ibintu batababwiye. Hari abantu bakunda gukora ibintu nk'uko babyumva, agavuga ati oh ndashaka gucya vuba, akakirizaho umunsi wose. Nshuti zanjye, oya. So kano kantu ntuzigere ugafata ngo ugasuke mu mavuta yawe cyangwa ngo ugafate ngo ukirize ku ruhu rwawe. Reka manze njye kukoga. Nta mpamvu yo kugakoresha buri munsi, nta mpamvu yo kugakoresha ku manywa. Gakoreshe nijoro honyine, ubundi utangire ugakoresha rimwe mu cyumweru, kabiri mu cyumweru, gatatu mu cyumweru. Noneho numara kubona wagize temps yawe, uburyo ubaye nyine biguhagije, ubundi utangire ukihorere cyangwa ugakoreshe rimwe mu byumweru bibiri, gutyo gutyo gutyo. Njyewe nabonye abantu bagakoresheje akangaka ubundi akakihorera, ubundi bikaba birarangiye. Nashaka gukora, kubera ko iyi video ntabwo nashaka kuba ndende cyane, ikintu nashaka gukora ni ukuzabakorera video yindi nkazana amasabune, nkabereka neza ukuntu bagashyiramo kugira ngo kino kintu kize kurangira. Nzahita mbakorera iyo video yo kugira yo kubereka amasabune masabune amasabune, ubundi nkashyiramo, ubundi nkabereka ukuntu bigenda, kugira ngo hatazagira umuntu uzuvuga nyuma ngo byanze ngo byagenze gutya. Kano kantu karakora ijana ku ijana, kaguhereza uruhu rwiza, karakwekrera isisa nk'uko kabivuga, karabikora, karakwekrera isisa. Ariko ikintu cy'ingenzi, nushake kugenda ngo ujye kutukura ngo ube inzobe ako kanya. Niyo mpamvu ndi kubabwira ati ibyiza ni ukubikora buhoro buhoro, kuko iyo ugiye utukura buhoro buhoro, uzana akayobe buhoro buhoro, iyo nzobe irahaguma kuruta ya nzobe ushaka kwitiza ako kanya, vuba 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 vuba, wicagura ibintu mu mubiri wawe. Noneho rero ndaza kuza gukora live kuri Instagram, abantu bankurikirana kuri Instagram muze kuza kugira ngo tuvugane kuri kano kantu, kugira muze kumbaza ibibazo byose mufite. Niba utankurikirana umbaze ikibazo hano muri komantari nk'uko ubyifuza. Ntaribagirwa rero, ntaribagirwa ikintu cy'ingenzi, abantu bose mushaka kano kantu muze kuza kubariza kuri iriya shop, bababwire uko mwakabona, cyangwa mo kimwe wagenda ukareba mu mashopu ukareba nimba wakabona. Ubwo nyine mu gihugu cya waba uriho hose, ubwo nimba ufite ikibazo cyo kumenya aho wagakura, uze kuza nawe kuri Instagram, ubundi byose ndaza kubisubiza, sibyo? Mwakoze cyane kurikirana iyi video, mukomeze mugire umunsi mwiza, naho ubutaha cyangwa ibihe byiza, umunsi nimba ari nijoro, nimba naho ubutaha.